Boss, biriya ni buriya turimo tureba. Rero se Sinizagaturisha zituma umuntu yishima. Ariko boss, gaturi ko neza abantu zacu turi abana. Ese oya, nuko ibyo umuntu ntabwo atunda ari iz'abana gusa. Ese karamba, ko mbona muri iyi minsi dufitanye ibintu bimeze nk'ibibazo, bimeze bite? Boss, ariko ni boss, ariko niwo bitera byose. Gute se? Wowe ureba nka cyagihe wazanye umwana nkubitira hariya ko boss. Basa ngo basa babeshya kwa Sidegara de petit frère, boss. Bariya serigare, numva hariho hari ahantu wari ugiye uruzi, ubu wari ugiye kumusoma wowe. Ko cyari cyiza. Kiriya cyane cyaringirana mu Cyiza, boss we. Ako nta ntukanyura koko nk'umukozi w'injiji. Siko wagira umukozi w'injiji wajyana umuntu ukajya usoma umukobwa, kandi siko ari. Uzi ko basuzanya abanyakigali. Kigali basuzananya, basomana, siko uriya mwana. Oya, hari nuko basoma nyine, buriya hariya niwe wizize. Ariko ndashaka kugutuma ku muhanda tukunzanira bya nzanire, nta mukobwa turi gusigasiriye, nzanemo na Prudence, sibyo? Boss, za zindi zarashize, ikarito yuzuye. Zarakize. Abakobwa babiri bakoresheje ikarito yuzuye. Oya, ako sibyo, birakora, nasanze zari zararangije igihe. Hari abantu bakoresha agakingirizo. Ariko boss, zari zararangije igihe, kutazanye ngo njye kuzijugunya. Oya, sinabwo nasize muri poubelle, ariko ntajya muri poubelle babandi twabishimwe barazitwaye. Ahubwo hari abantu nyine bakoresha agakingirizo cyangwa se Prudence bakibagirwa kureba ko zagize zashaje. Reba uwo muntu uri kuguhamagara kuri akanyenyeri kawe. Noneho ihita ufata na enveloppe, ufate amafaranga ku meza, unzanire izo ntuza, uzanire ibyo guteka. Hari ikintu udafite mu gikoni? Ni iki muri magasin? Ni iki kitari? Umunyu. Eh? Harya ni iki kindi, boss? Mwiriwe. Mwiriwe neza rwose. Mufitemo icyo kunywa se? Kirahari. Kugira ngo uyu munsi nzi kuzishobora ra. Cyo niba mumpereye agafanta ninywere, niko ndi gushobora muri iyi minsi, dore Wowe bwoko? Ah, harimo za zindi zo mu icupa cyangwa izo muri purasitike? Zose zirimo, biraterwa n'iyo ushaka. Mume ka kandi nshobora guhita ngendana, mbafite n'ibibazo, hari igihe nshobora guhita nigendera. Mume ka kandi hari aha umuntu yawicara. Nta kibazo, biremewe, ni kabiri. Nakubwiye indi yo muri ya yindi yo muri purasitike. Urashaka ko? Ako ngako. Aka ngaka ko kajya kagera ku nzoka nta kibazo. Niyo baje, niyo uhuye n'ikibazo uhita wigendera nta kibazo. Sawa. Mugira umuheha. Reka nkukuzanire. Kugira ngo nawe baba bashyizemo bya bintu byitsamu, urumva ukuntu bivuze. Yarwaye giripe. Ariko kameze neza cyane. Nsigaye mbona iyo ufunduye ukumva ngo tse, ukagira ngo nazo zarwaye giripe. Muri iyi minsi abantu bari kugakunda cyane pe. Ikigaragara kameze neza. Mwari mumeze neza ariko? Tumeze neza rwose, nta kibazo. Hamwe biragenda. Kiragenda nta kibazo. Ariko se wangu wumva bose hari akandi kantu. Salama mushi. Bose antumye, bose antumye, he antumye production, ayo antumye production. Protection. Yewe kabisa, bose antumye production, production, production. Ntuza nta protection ibamo. Nawe kandi ikindi, boss, hari ikindi kintu antumye, ni igikira antumye uruvantara, ehe, uruvantara. Uruvantara. Uruvantara, boss, nirwo antumye. Cyangwa gutumya uruvange. Icyo kunywa, uruvantara, icyo kunywa, ehe, uruvange, icyo kunywa cyitwa uruvange, aha. Reba nk'ubu ngubu aratakora. Muraneza, muraneza. Kandi abona ubwo ni ukuvuga ngo protection ijya kwishaka hano. Oya, ibuka neza, nta protection nzi, protection bacuruza. Arakara kubera ukuntu mubabaye. Ehehe, dore rero, fasha, fasha, dore wa musaza we, bya bintu boss, bya boss watwaye, boss arankubita buracya. Imyenda waje uje kumbwira ngo boss agutuma imyenda n'inkweto ngo ujye kubifura, ntabwo wabigaruye. Bimpe rero, bimpe. Mushi yarabitwaye, yarabitwaye. Nuko abantu basara ni uku. Oya, ahubwo bimpe, tujye kubima tugende. Umuntu usa neza gutya se areba koko? Niwe, ariko niwe namubonye, niwe. Ntabwo yiwe umuntu, ariko ntabwo ureba ukuntu ameze neza koko. Oya, ariko niwe, ariko mushi ni njye wamwiboneye. Rero se katari. Hari saa 10, hari akazuba kari ka saa 10, njye wamwiboneye. Umva, wibeshya amaye mu biki bituma. Ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe wabitwaye. Ahubwo bimembikira. Ese njye Boss. kataranyiba kandi ari inshuti yanjye? Ni ikintu atwaye sha. Inkweto n'imyenda. Urabona mugiye kubifurisha. Mwanyweye. Ajya Akazi nkora saa ko ngako sha. Azakwiba. Kandi kubibwira boss. Uhaza ifiriti. Kandi njya kubibwira boss. Uhaza ifiriti. Ni wowe, nakubonye, nakubonye, kandi kubwira boss. Run. Biba byahaza ifiriti, byarangiza Ese bikaza boss, kurengerwa ku bantu. Hari nka bariya baba banyweye iki rwose? Ntawamenya ibyo cyaragiye se. Yagiye. Biba byariye imireti, bikibagirwa ko kwa shebuja. Sinzi uwo yabihaye, yaranyitiranyije. Aba yasinze buriya. Ah. Mbeti mbona akunda n'ibintu by'utuyuki ukuntu menya aba yasinze. Aho ubundi sinzi ibintu naje kubaza ngo niba ari uruki, niba ari ibintu eh? Ngo ni uruyange, niba ari uruvange. Ntabazaga ngo uruvange. Byari byanamerega ubu wese uko ubibonye, ubonye no mu mutwe yuzuye. Umuntu uyoberwa n'icyo shebuja yamutumye, akaza ngo ni protection na n'uruvantara. Ngo ni uruvantara, ahubwo nuko namwibukije nkavuga ngo ni uruvange, nanjye gusubirira ya. Reka uriya ntumwiteho, ndabona n'akanjye gashizemo, reka nigendere. Nakubwiye ko nshobora guhita ngenda, reka ntacyo, nanjye nigende. Eh, nta kibazo, boss. Turi kumwe. Ni ukwihangana, abantu nka bariya babaho. Reka nkwishyure. Boss, boss, ndamubonye wa musaza, wa musaza, wa wundi waje akambwira ngo umutumye imyenda ngo ajye kuyifura. Ndamubonye, ndamubonye, wa musaza w'uruda runini, ndamubonye. Ako hara umeze bite? Ni ukuri ndamubonye hano. Ubonye nde? Wa wundi wadutwara imyenda n'inkweto. Uramubonye se? Hano haruguru. Uramubonye utabeshya? Ndamubonye n'amaso yanjye manini, ngo yicaye hano haruguru. N'inda nini, tugenda ngo tudasanga agiye, boss. Oya. Bazifungeho. Nako buri zose manze ndamupira. Ndebera umupira w'imbeho ngo nzanire. Se nagenda ntambaye. Ntabwo byumvikana. Namubonye se? Cyane ni kwa kundi ari inzara.